Yes, reka nongere nkwifuriza ibihe byiza wese mukurikirana amakuru y'imyidagaduro tujyana tukugeza hano kuri The Hot Live. Kuri buso hano kumwe nanjye wispaso nk'ibisanzwe, ndagukunda cyane. Wuherereye mu bice bigiye bitandukanye by'igihugu cy'u Rwanda, amajyepfo ndetse n'amajyaruguru, abari burasirazuba ndetse n'iburengerazuba, ndetse n'abaherereye mu mujyi wa Kigali ntago nabibagirwa. Ndagushimiye cyane wowe maje gukora kuri subscribe, wowe maje ukanda subscribe kuri The Hot Live. Wowe wahisemo neza kabisa, wahisemo kujya ubona amakuru ku gihe. Nawe nimba utari wakora subscribe, nyamuneka kanda kuri subscribe kugira ngo ujye ubasha kubona n'andi makuru yacu agiye atandukanye. Amakuru yacu kuri uyu munsi wa none agiye kwibanda kuri ku mukinnyi wa sinema hano mu Rwanda yitwa Kilamani, wamenyerewe mu gukina filimi zigiye zitandukanye. Uyu Kilamani akaba yaragiye abategura amafilimi menshi nyine. Uyu akaba kuri uyu munsi tariki 8 Gashyantare 2024 nibwo yasezeranye imbere y'Yamategeko n'umugore we bamaranye imyaka 8. Andi makuru tuza kugeza nuko umuhanzi The Ben yamaze gutangaza ko agiye gukorana indirimbo n'umuhanzi witwa Israel Mbonyi, umenyere mu kuririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Nyamuneka mutere ukanda kuri subscribe, kanda ho ugibasha kubona n'izindi nkuru zacu zigiye zitandukanye. Mukuru yacu reka tuyahere hano mu Rwanda, aho umuhanzi nyire ukuntu agiye mbivuga, umuhanzi akaba n'umukinnyi wa sinema. Yes, yamaze gusezerana imbere y'Yamategeko, aho rero yaramaniranye n'umugore we imyaka isaga 8 yose atari yasezerana n'umugore we. Yatangaje ko ibyo byose biba impamvu yatinze ari yabitinze no gukora nyine ubukwe, nuko ubushobozi nyine bwari bwakabonetse, ariko kuri uyu munsi none ubushobozi burahari, impamvu bamaje no gusezerana imbere y'Yamategeko. Bari bari mu modoka nziza cyane, nayibonye hariya, benzi nziza cyane barimo, ndetse ibyamamare bike bitandukanye byo muri sinema hano mu Rwanda, ndetse uwo bita Nsabi musanzwe mumenyereye weye nawe yari iyo yarahabaye kabisa nk'inshuti ye bya hafi ya Kilamani. Rero yanamakuru dukesha ng.com cyamaze kwandika ho iyi nkuru, aho rero uyu Kilamani yaramaranye n'umugore w'imyaka isaga 8 batari basezerana imbere y'Yamategeko. Uyu rero Kilamani akaba yarasezeranye imbere y'Imana nyine muri idini rya Islam. Yes, ibi nibyo rero twabagezagaho by'uyu mukinnyi wa sinema witwa Kilamani. Tufite tunyarukira ko anzi witwa The Ben wamaze gutangaza ko agiye gukorana indirimbo na Israel Mbonyi. Israel Mbonyi ni umwe bahanzi b'Abanyarwanda ubona ko nabo bamaje guyifatira uruganda rw'umuziki w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Uyu ngo akaba agiye gukorana indirimbo n'umuhanzi witwa The Ben, iyo ndirimbo akaba ariyo izakurikira ni Forever. Yo The Ben rero akaba aribyo yamaze gutangaza ko agiye gukorana indirimbo n'uyu muhanzi witwa Israel Mbonyi. Rero The Ben ni umwe muhanzi b'Abanyarwanda nabo ubona ko bamaje kwimenya, bamaje kwisobanukirwa kabisa, nako bafite umuziki ukomeye cyane. Dore ko uyu muhanzi agiye no kujya muri Uganda mu gitaramo cyateguye cyo kwizihiza umunsi mukuru w'abakundanye ubita Saint Valentin, uzaba mu minsi iri imbere. Rero uyu The Ben akaba yaraje gutumirwamo, rero akaba yarahise atangaza ko azakorana indirimbo na n'umukozi w'Imana ndetse uririmba indirimbo z'Imana witwa Israel Mbonyi. Uyu The Ben rero akaba yaramaze gukora indirimbo nshyashya yise ni Forever. Iyo ndirimbo ikaba yaramenyekanye cyane, akaba ari imwe mu ndirimbo enye zakunzwe cyane ndetse zarebwe kurusha izindi hano mu Rwanda. Urumva ko ni ibintu byiza cyane. Nshuti bakunzi ba The Hot Life, reka mbashimire ko mwadukurikiranye. Aya yari amakuru y'imyidagaduro agiye atandukanye. Nimba utari wakanda kuri subscribe, nyamuneka kanda kuri subscribe kugira ngo ujye ubasha kubona n'izindi nkuru zacu zigiye zitandukanye, ubashe gutera igiterankunga nyine, ubashe kudutera inkunga hano kuri The Hot Life, ibashe kumenyekana hirya no hino, ubashe kudushyigikira kabisa. Ndagushimiye cyane aho udukurikiranye, njyewe nditwa Wispazo nk'ibisanzwe. Murakomeze mukomeze mugire ibihe byiza.